Chérie, umva, narebye mbona aha ngaha ariho ukwiye kuhasohokana rwose. Sha, nanjye ndabona ari heza. Urabona ko ni heza cyane, kandi urabona ko urasa naho mbega. Reka sha, umva, uri mwiza, waranyuze. Cy'ukuri se? Akira, niyo mpamvu nanjye nkwemera. Abo se bari kuturangarana, urafata iki se? Ntarenze bameka nawe. Serveur! Karame. Ufitemo Knowless. Icyo buryo urafata iki se? Hari boyiro. Ubwo nanjye uranzanira Knowless. Ukunda kuzana Knowless, uyu nguyu ni Nawe Knowless. Knowless. Ndaguye. Mbaye maze icyo kunywa. Bangu. Chérie, nawe ubundi rero reka nkubwire. Sha, mbamo no kugenda uva mu bwiza ujya mu bundi kabisa, kwemera ko bo. Ikindi wibagiwe, ujye ugira ko ukora nk'akanyamiro. Nari kumva ibyo ambwira rwose. Kibanda akunda ibintu byihuse, akunda ibintu byihuse, chérie wanjye. Bitinze birapfa, nawe urabizi. Chérie, nziza bitari bugufi kabisa cyane. Akazi kenshi nyine, narangiza akazi kenshi, nagiye mu ntara ndi guhiga umugati cyangwa ndi guhiga ikofi. Mba ngufite ku mutima. Ahantu hose mba ndi ndakuzirikana, kandi ubona ko nkunda guhamagara kuva keya, tukavugana kenshi cyane gashoboka. Ahubwo ikintu uhamagara telefone yawe ngasanga rimwe ngasanga itariho, cyangwa kuvuga ngo yasinye. Sha, ni ibirere by'iki gihe byateye. Ariko buriya ukuntu bimbabaza. Aba se murajya kuzana seriviyete yanditse seriviyete. Yewe rero niheraga hasi. LOL. Rwose mwihangane. Ntacyo, nta kibazo, yaba wiruka. Baho. Naho ubundi gahunda yacu yo kubana ni vuba cyane. Buriya rero, burya umugabo wariye umenya guhaha. Hano hantu ko mbona bateka neza ra? Yewe we! Muryoherwe. Mbese rwose nta kindi muntu. Kuryoherwa twiguriye. Nta kindi muntu. Nta kindi muntu. Oya, ugiye. Yewe! Mbese utambwira ngo apeti? Apeti, apeti, apeti. Rwose dusangira. Erega buriya abagabo ntabwo tujya tujya ku mabuye. Dusangira cyane. Ntabwo tujya tuva kurya. Kubera iki? Yewe we! Oya, rya, nta kibazo. Erega burya iyo uhaze nabi mbahaza, iyo uhaze mba nkuhaze. Oya, rya, nta kibazo. Iyo uhaze nanjye mba nkuhaze. Utayime itagwa. Chérie, sinakubwiye ko ngomba gusohokana ahantu hari byose? Cyane. Wabwasohokamo n'icyo? Nyine urumva, ubundi rye, ubundi nurangiza witetere. Sha, akira. Witetere rwose. Ariko chérie, uranyaranje nawe. Eh? Nta kibazo, kandi iyo uhaze nanjye mba mpaze. Yewe! Mbese utambwira ngo apeti? Apeti, apeti, apeti. Rwose dusangira. Erega buriya abagabo. Ntabwo tujya tujya ku manywa, Dusangira cyane. ntabwo tujya tuva kurya. Kubera iki? Yewe we, oya, rya nta kibazo. Erega burya iyo uhaze nanjye mba mpaze, iyo uhaze mba mpaze. Oya, rya nta kibazo, iyo uhaze nanjye mba mpaze. Utayime itagwa. Chérie, sinakubwiye ko ngomba gusohokana ahantu hari byose? Cyane. Wabwe sohokamo n'icyo. Eh? Muryoherwe mbese buriya nta kindi muntu. Kuryoherwa twiguriye. Nta kindi muntu. Oya, ahubwo bugiye. Rwose nta kindi muntu, nta kindi muntu. Oya, bugiye. Kandi iyo uhaze nanjye mba mpaze. Wowe rya, wumva, ubundi urye, unywe, uhage, ubundi witetere. Twari iki? Jyewe ujye uvuga ngo jyewe ngo kiraso ndi byose. Sha, hano abantu bateka neza. Ndi byose byawe, urumva? Urabona ntureba inyama, wireba. Ndayibona. Noneho nitumara kubana, nizo uzajya urya gusa mu gitondo na saa sita na nimugoroba. Sha, uri umugabo mwiza. Cyane rwose, chérie. Ariko wowe numara kurya uranyaranja, sibyo? Wiranje iki? Cyane bisa niho byumva. Winesha peti. Hmm? Winesha peti. Ba nyine, wowe rya neza, uke vuba. Reka buriya nashatse n'ahantu tuze kuba turi, ahantu turuhukira. Uzi ko iyo abantu bamaze kurya, bamaze no kunywa, ntibahaze, banaruhuka. N'ibyo byari birimo se? Nawe si bitarimo n'ibi, sinakubwiye kuri byose byanjye. Rero nateguye ahantu tujye tujya, sibyo? Nafashe icyumba, tugende nyine tujye kwisanzura. N'ibyo byari birimo se? Rero tujyane na se. Aka ni agatangaza. Erega buriya mba nakwakiriye kugira ngo nanjye twese twiyaranganye, dufashanye. Ese uba wanyakiriye inzoga ngo uri hano nakugirira n'iyi? Ntabwo nagusuzuguye nyine, uzi kugura ntabwo ari umukino, ahubwo ni urukundo ngufitiye, nagira ngo tujye gukora urukundo. Oya, ntabwo byakora. Ntanakishyuye rwose, ahubwo tugiye, sibyo? Twagira kuri ese nakubwiye ntabwo byavamo gute? Rero tugende tubane. Uriye wenyine, ndetse ntabwo kurya. Za tukajya mu cyumba tukiranja, tugenda ubundi kwa tugenda nawe. Sinashoboye amafaranga, ugiye muduha agaciro. Reba inzoga muri kunika, ndakubwira ngo ugende ujye kunywa utaha. Imana nawe byavamo, ntabwo byavamo. Umva se, uretse nkubwire, ntabwo waba wanywera inzoga, urumva? Ariko se we. Ntabwo waba wanywera inzoga, urumva? Ntabwo waba wanywera inzoga. Reba ibintu Nese nanyweye inzoga, reba ibyo kunywa inzoga ni icyaha. Sinemeye nka Ariko se nanjye ibyo bintu mukunda. Tugende, njye natanze amafaranga y'icyumba kugira ngo tumara kurya, tumaze no kurya tujye no kwinezeza. Nese n'ibyo byari birimo. Byaba birimo nyine byose, byaba birimo, ntabwo wacika. Noneho umva, reka nkubwire, ntabwo wacika, ntabwo wacika gutya. Ujya kunzana nta Ntabwo soni wacika. wanakubwiye ngo unzane. Nimba ntanze Ariko amafaranga abahungu b'iki gihe musigaye muteye umva gutya. nimba ntanze amafaranga yanjye. Rekuzwe umwanya wanjye, sirekura mva imbere. Nta soni. Umva nkubwire, ntabwo uri gucika. Umbwira iki? Ntabwo ucika. Ndagucika. Uranyishyura amafaranga. Abahungu b'iki gihe musigaye Uranyishyura amafaranga. Wanguriye inzoga si bunene nabigusabye. Uranyishyura amafaranga yanjye. Nayo Reba mwishyura, amafaranga nayo nishyuye, mwishyura. reba amafaranga nishyuye rogi, urebe icyo nanyweye. Wimwifatisha, wimwifatisha. Ntabwo ucika. Nta soni. Ntabwo ucika, urayanga. Ariko se Kiraha. bana yanjye, ubundi mwabaye gute? Kiraha, kiraha. Kiraha se Uransubiza mashyiriki. amafaranga yanjye. Amafaranga y'iki? Amafaranga y'iki? Akabungu b'iki gihe ubundi mwabaye gute? Mwabaye gute? Urabonye? Ntuzakwandagaza umwari. Ko mukubita abakiriya. Kabari kacu ntabwo. Mwebwe ko mukubita abakiriya. Kabari kacu ntabwo. Ko mukubita abakiriya. Yishyuye. Ishyura amafaranga yacu isoko. Izi ni zo ko yamutanga gukubita Umva, abakiriya. bamubwire. Ntabwo hano dukubita abakiriya, twubaha umukiriya wese. Hano umukiriya ni umwami. Ariko iyo wiyemeye umukobwa ukaza kwa guterekera umukobwa hano ugashaka no kurwana. Kuki mutabajije uko byagenze? Ntabwo dukeneye. Kiriya kiryabarezi Ntabwo dukeneye ibyo. Kindiriye ibyanjye. Dukeneye. Ishyura. Kubera iki? Ishyura. Eh? Ishyura ibindi turabimenya. Umva. Ishyura ibindi Namwe turabimenya. mwicaze hasi, namwe mwicaze hasi. Njye ndi kubaza, izi nizo serivisi mutanga aha ngaha cyangwa izo kamuha abakiriya? Hano dushinzwe kwita ku bakiriya. None se Ibyo kunywa no kurya byose tukabaserera. Ariko ntabwo dushinzwe kwirengera abantu bashaka gukora ibindi bintu binyuranyije Noneho mumunyishyuriza yanjye. Mwumvikanye angahe? Nangahe kuri mwe? Ibyo twakosomye n'ikintu ko tujyanamo byose. Ninde wazanye undi? Niwe wakubwiye ngo musohokane cyangwa niwe musohokane? None ninde wazanye undi hano? Si umukobwa se? Gese ndi umuhungu? Ninde wazanye undi hano? None se twazanye. Sécurité, venant. Ndashaka ko uno muntu mumujyana hamenye. Haguruka, haguruka ujye kutwishyura.